Yesu yadusigi ubwo yajyaga mu ijuru atingiye kuba tegurira amazu aho uzibera imuhagarika imitima namba dore ndaje ibigiti nubwo muri iyi si duhura n'ibirushya umenye ko atari iwacu nubwo umwanzi atugose ashaka kutunaniza muhumure dore Yesu araje kutujyana iwe nzagaruka mbajyana aho ndi ngo namwe muzabeyo nimuhagarike imitima namba dore ndaje ibigiti Yesu nubara hamagara ese ndi wakumva ijwi rye reka kumubabaza ita kuri ryo jwi rye kuko muri we harimo ubugingo buhoraho nzagaruka mbajyana aho ndi ngo namwe muzabeyo nimuhagarike imitima namba dore ndaje ibigiti nimuhagarike imitima namba dore ndaje ibigiti nimuhagarike imitima namba dore ndaje ibigiti